Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, bibaye aribwo bwa nyuma uvuze, bibaye aribwo bwa nyuma urebye, bibaye aribwo bwa nyuma ugenze, bibaye aribwo bwa nyuma ukoze, bibaye aribwo bwa nyuma wicaye, ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma ni uko wabigenza? Bibaye aribwo bwa nyuma, ni iyihe mpanuro waha uwo mwana wawe? Bibaye aribwo bwa nyuma, ni iyihe mpano waha uwo mugore wawe ukunda? Bibaye aribwo bwa nyuma, ni iki wabwira uwo mutware wawe? Bibaye aribwo bwa nyuma, ni gute wakunda uwo mubyeyi wawe? Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, bibaye aribwo bwa nyuma, ni iki waganiriza umuvandimwe wawe? Bibaye aribwo bwa nyuma, ni gute wakorana n'uwo mukorana? Bibaye aribwo bwa nyuma, ni gute wafata uwo mukozi wawe? Bibaye aribwo bwa nyuma, ese wakumva umukoresha wawe bitandukanye n'uko umwumva? Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, ntawe uzi igihe azapfira, ntawamenya igihe Yesu azagarukira, gusa kuza ko azaza ibyo turabizi. Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, urifuza kuzibukirwa kuki mu gihe uzaba utakiri kuri iyi si? Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, urashaka kugenda ukitwa umunyabinyoma? Ntacyo bigutwaye kuzibukirwa ku buriganya ugira? Nicyo ushaka kudusigira twebwe abagukunda ni agahinda. Urashaka kugenda ukitwa indaya? Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, unejejwe no kugenda abana bawe n'umugore wawe batazi ko ya nzu, ya matungo, ya modoka ari ibyawe? Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, koko urashaka gusiga usenya urugo rw'abandi? Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, erega uwo uri kuroga birashoboka ko wamutanga kugenda, nyamara hari ubwo bwaba aribwo bwa nyuma. Urupfu ntiruteguza, ariko ubupfura niryo funguro ufite ubwenge agaburira abagize umuryango. Kuba imfura si uburebure, kuba imfura si isura, kuba imfura ni ukugira umutima wuje ubumuntu, kuba imfura ni ukumvira umutimanama. Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, wakomeza kugira iyo nzika? Erega buri munsi bihora ari ubwa nyuma. Ibyo ukwiye gukora uyu munsi ntukabyimurire ejo. Nshuti, ntugire ngo ndakubwiye ngo ibintu byose ubikore none, gusa hari ibidasimburwa. Buri kintu ujye ugerageza ugishyire mu mwanya wacyo. Sinkubwiye ngo ureke kwita ku nshingano zawe, ariko burya akazi ntikaruta umuryango wawe. Sinkubwiye ngo ntugatunge, ariko burya ubutunzi bwa mbere ni abantu. Ese ubwo uyu munsi ubaye ari wo wa nyuma ubaye kuri iyi si, nabwo watinda mu kabari ab'iwawe bagasinzira utarahagera? Wakongera ukagenda utavuze iyo ugiye, wapfa bakajya mu byo kurangisha umurambo wawe. Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, reka nkubaze, ugize amahirwe ukamenya umunsi uzapfira, ukamenya isaha uzaba utakibasha kuvuga, ugasobanukirwa igihe abo ukunda bazagendera, ni iki wakosora? Ni iki bitakongera kukuranga? Ni iki wakihanganira? Ni ibiki wakihutira kubabwira? Ni ibiki wakirinda kubakorera? Erega ayo mahirwe urayafite, uyu munsi urawufite. Ntabwo uzatungurwa, uhora uteguzwa. Ntubafite kubagumana, ntubifite kubigumana, ntuhari kuhahora. Iminsi irahita yihuta, witegereza ejo utazavuga ngo iyo menya, kuko ubu urabizi. Urabizi umuntu ashobora gusara kandi yari muzima. Urabizi ko bamwe bavuka abandi bagapfa. Urabizi ko igihe cyagiye kitagaruka. Erega urabizi. Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, ni iyihe mbuto waba usize ubibye? Ikuzimu harahari n'ijuru rirahari, nyamara ushatse wajya uhora witeguye. Ese ubwo bibaye aribwo bwa nyuma, Mana yacu, Data mwiza, twigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge, twe kwifata uko tutari, tukwemerere utuyobore.